muri uko kunyemera hari umugabo wese ajya kuduteranya kubera ko uwo mukire aramamagaye ati ngwino umbwire ibintu wifuza mu bukwe tuzakora nge nawe tuzabikora turabyandika ku rupapuro ahita abishyira umukobwa wanjye araza ahantu atuye amushyira turi umusore ugiye mugiye kubana n'imbwa icyabura ni umurizo no kumoka ati dore ibintu abura ngibi ngibuko bimeze arabimwereka ati none mureke nzakurangira umusore mwiza ufite amafaranga neruba dutangira kuba mu bishanga bya nyabugogo dutangira kujya twesikoroka abantu dutangira kujya tubatuburira naho nase mfatira aho ngwa nkwakore nkwa essence nkurumogi n'urubugo rumenya naraburiye haro twagiye kuririmba abantu bamwe batangira gusohoka ati korari mbesha barasta ntago tuzayejyamo nyuma nibwo ati kusinasta koko nawe uraririmba ati nase warakijwe na gute se arambwira ati wowe rero kurongora bireke ati koko wowe warumye nimbuto zibyara ziruma ubwo rero kurongora ntuzabyara bitewe n'uko yambonaga udushya utabona uko usobanura ariko akantu gasa na twigeze gukora na aha twigeze gukorana indayo turi abantu nimba twari nk'umunani utwo tuntu sinatwibagirwa ubwo buzima ariko imana igenda ibumfashamo kugeza mu gihe imana yambwiye ko igiye kunyubakira nabwo yabimbwiye nkiba muri bwa buzima mbwira imana nti mana wambabariye umugore ukamureka byibuze ukanyihera ibiryo nkeneye ibiryo sinkeneye umugore ntacyo nzamumaza siniyambitse sinikodeshereza si yarabacanze yarabakaranze kugera no mu nzu y'imana hagera uko nabaye umurakaza tubahaye ikaze kuri channel Inzahuke inyure ijambo ry'Imana n'ubuhamya bigiye bitandukanye twamaze kumenya ko amateka cyangwa se ubuhamya bw'abandi bushobora kuba icyigisho kundi akaba yagira hava akagira naho agera ni muri urwo rwego rero tugenda tubatumira abakozi b'Imana bagiye batandukanye turi kumwe n'umukozi w'Imana araje tumwakire kandi anabibwire ariko si nibyo gusa turasaba utarakora subscribe kuyikora naho hatukura ukakora akazogera kaza nako ukagakoraho comment nazo ziba zikeneye kugira ngo tumenye ibyo turi kubaha uko biri kugenda bibafasha kandi ntukabyihererane kora share ku bandi ibyo byiza ntukabyihererane kandi urabudushyigikiye Imana y'amahoro ikomeze iguhe umugisha reka twakere umutumirwa wacu uyu munsi tuguhaye ikaze kuri channel Inzahuke murakoze cyane Imana ibahe umugisha nitwa mukuru na mfura reverie ndo umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana babiri nishimiye kubana nawe none se ku Nzahuke si ubwa mbere unyuzeho si ubwa kabiri ariko hari ikibazo nshaka kukubaza koko wari inzahare mbo sinzi wenda nimba hari irindi jambo twabona riri hanyuma y'inzahare nari inzahare izahaye nayo inzahare izahaye ariko ndashima umwami yaratuzahuye mu bizaza abantu ni byinshi ariko uyu munsi wa none turagira ngo tuganirize wirekure utubwire ibyakuzahaje mbere yuko dukomeza reverie ninde reverie avuka he reverie akorera umurimo w'imana hehe mbese amateka ya reverie uyu munsi twicaranye ahangaha hari reverie wa kera duhere kuri reverie wa kera reverie wa kera nk'uko nabivuze nitwa mukuru na mfura reverie mvuka iburasirazuba ariko igihe cyaje kugera mu Rwanda bacika nzina he Kigali mpageze rero mpazaharira mu buryo bw'ibya oya reverie mbere yo kuza Kigali reverie uwo mu cyaro w'iburasirazuba bo reverie wo mu cyaro w'iburasirazuba yari wa mwana kwiga byananiye wirirwa yikuruza ku mitumba wirirwa yajya mu mazi kuroba amasamaki wirirwa katakatazerera muri karitsi nuko kwiga byarananiye kubera inzara ishuri mbera nkurivuye mundi mpita nizirina niki cyatumye inzara samateka y'iwanyu reverie amateka y'iwanyu papa na mama hari igihe abenshi baza mu muhanda cyangwa bananirana kubera amakimbirane n'ibibazo bigenda bo mu muryango ese mu rugo mwe mwabyari meze
uvurikiye mu muryango udakijijwe mu idini ryemera abantu banywa inzoga banakora n'ibindi bintu bimeze gutyo. Papa rero yakunda kunywa inzoga cyane akazana amakimbirane mu rugo akarwana akadukubita. Mama nuko nta mahoro yabaga mu rugo, nta mahoro yabaga mu rugo. Ibyo byose rero bigatuma nta mutekano za mu rugo, tukura turi abana tutabona urukundo rw'ababyeyi, tutabona uburyo ababyeyi bakorera urugo ku buryo abana babona ibibatunga. Mbese ayo makimbirane tumye natwe abana tumira nk'abatatanye, mpita nizire naho Kigali urawinje mba ndawinje awinje ufite nk'imyaka ingahe mbo buriya nawinje mfite nk'imyaka nka 16 gutyo. Subwo byakujemo gute koze Kigali mbo wari uhazi wajya guhumva? Ntago nari impazi, najyaga mpumva ariko nari mfite mubyara wanjye ubi naho Kigali mu nce za Kimisagara agakunda kuhaza nkamunaje yambaye neza utwenda dusa neza nareba njye myenda nambaye irimo ibiraka irimo ibiremo isa nabi ya indi yo ku mitumba ku bijerekani ndabana ariko nanjye waza i Kigali nasirimuka. Nuko nabitekereje mama mba mwibye senksa mpita ninjira muri bisi za unatarakome icyo gihe nizo zakoraga mbanyijemo ariko kubera ubugufi sinanishye banje kunyishyuza babonaga ndakana mbanaje nduhukiye hari kwa Rubangura. Mu kwinjira umujyi nicyo utakwibagirwa mbo mu kwinjira umujyi hari ibintu byinshi umuntu atakwibagirwa ko ndabyibuka ninjira umujyi naruhukiye kuri hariya unatarakomo ntambika ngera hariya mu mujyi kwa Rubangura nta muntu nari mazi nicara mvuga ko ubwo mbese ngiye kuba mbanye bobo. Icyo ntakwibagirwa nuko burya n'umubyara igihe Imana igica inzira yanciriye inzira mbona umuntu umubyara wanjye arahansanga ahita azarantwara ako kantu sinakibagira ko iyo ntamubona wenda ahundi sihomba ndi none. Ni amateka akomeye ababaje revere yinjiye Kigali, yinjiye Kigali yahuye na mubyara we inyuma yo kugera i Kigali ubuzima bwo kubaho i Kigali. Mbo naje maze kubana na mubyara wanjye naje kumunanira kubera impamvu z'uko nahise ngwa mu kigare cy'abakoresha ibiyobyabwenge barimo nako kabyara kanjye gatoya ko bari babiri bavinda imwe umwe wari umukristo unda nk'urumogi ntanjye mpita mfatiraho nk'urumogi ndamunanira aratwirukana dutangira kuba mu bishanga bya Nyabugogo dutangira kujya twesikoroka abantu dutangira kujya tubatuburira naho nahise mfatiraho ngwa nkwakore nkwa esanse nk'urumogi n'urubugo rumenya naraburiye. Kereka ikitaba iki kiyobyabwenge nk'ibikamba mba ndakarara nyine karaho ngaho mu byarange mba namunaniye nkajya ndara Nyabugogo nkajya ndara hejuru mu zamo Kigali nkajya ndara mu cyahafi mba karara gateri aho ntangira gutuburira abantu muri bwa buryo nabatuburiraga mbapfunyikira amakarita tose bakagira ngo ni ibitenge kuri turista twabaga twashyizeho cyangwa se tugashyira amazi mu madebe bakagira ngo ni amavuta mba muri ubwo buzima kugeza igihe Yesu yamfatiye kugera igihe Yesu yagufatiye. Ni amateka akomeye kandi ababaje. Ninde wibuka mwakinanye uwo mukino mbese kuvuga ngo kanaka twigeze dukorana aka gatendo? Mbo hari abantu benshi twagiye dukorana ubwo butendo. Hari umwana witwa Nsenga ariko ubu waracyabirimo, hari n'ubundi bwana witwa Basipapure ba hano mu Kimisagara buracyaburimo, hari n'umuhungu wacuruzaga mu gitwa Meni sinzi nimba bakiriho abo nibo twakundaga gukorana agashya mbese mwakoze kaba ati ishusho ingarutse bitavuga ati mana wabo. Mbo hari udushya utabona uko usobanura ariko akantu gasa na twigeze gukora na aha twigeze gukorana indaya turi abantu nimba twari nk'umunani utwo tuntu sinatwibagirwa ijoro ryose cyangwa ageze hagati rigenda oye ni ijoro ryose mbese mwayihaye angahe? Ntago nibuka uwo muhungu kubera ko yaturutaga twa menini wayihaye amafaranga ntago nibuka yayihaye. Mwese ubundi mukina gake Yesu yavuye abakuye kure yadukuye kure Yesu araruhura ubundi ni ugucuruza urumogi twajyaga turucuruza cyo bita gupusha benshi ushobora kuvuga gupusha ntibamenye ibyo ari byo nabo twabanaga gusa bamwe barakijijwe ba isitori barakijijwe n'abakristo hari n'abandi bagiye bakizwa b'abadiyakoni hano Muganza benshi cyane tujya duhura barabaye abakristo nabo barahindutse Yesu akomeje akazi ubwo navuye muri iryo shuri ryo kuba nkora ibyaha mu kuzahazwa n'ibyaha none ninjira no mu buzahare none ubwo mu mukene mu rusengero ndi umukristo mbere ko tugera mu rusengero revere yakijijwe ati
yakire se nk'umukiza gute ndabyibuka ngiye reverinjya gukizwa hari agashamburete nakodeshaga nabanaga nabandi bahungu ariko bo bari bataraza bari bataraza ndagenda ngurura umugi nagomba kugura hari igihungu cyatubuzaga kwiba kora ko cyo cyari cyanditsizina cyangwa mu kwiba cyangwa kizina rye turyandoze none badushyira mu majwi nayo bakamushyira mu majwi bitatu twese baduhiga wero akaturwanya kugira ngo we akomeze yibire ndabyibuka kora ko mfite itsinda ry'abarasita nayo baragariya muri gara nyabugogo wenda bambona benshi barabona banzi ase ubuko bigana maze gukizwa hari uko Yesu yabigenje bashaka kudahita bamenya ko nakuye hamarasita birumvikana none muri ako gashamurete nabagamo ndangije kunkura umugi ndahaguruka ngo niyibutse karate kubera ko nari nzizi nari narazize aho niho Yesu yansanze numva Imana impamagihariye mu gikuta cy'iyo nzu impamagara amazina data na mama banyise ariko kugira ngo nemere kariyo yashyizeho n'agasirino ko mu cyaro inabatari baze katubwire ako gasirino kerekabona mu cyaro wakazi katubwire uko bakwita kazi n'Imana yaguhamagaye bo mu cyaro wanyitaga toto Imana iguhamagara amazina yombi yongera na toto Imana ishimwe cyane Imana iratuzi ndagwa ngo iyo ngezeho ndaba ngo Imana iratuzi ikamenya n'amasirino ayo utavugira inaha kubitewe n'impamvu z'umutekano wawe Imana irarizi ishaka kukwemeza irishyiraho naho Imana yampamagariye rero ndangije ndapfukama maze gupfukama natura ibyaha byanjye byose ndabivuga ariko ntawe nabyaturiraga nabyaturiraga ryajwi numva ko byanze bikunze ubwo riri kumvugisha riri mumbabarire ariko mbere ntarabyatura nabwiye Imana Imana ndumva wanshatse kandi nkunda urumogi mbabara nongere ndumwe ubwa nyuma dusezire ndicara none ndarunywa ndangije ndapfukama mvuga ibyaha nakoraga byose muri uko kubyatura numva ikintu kimeze nk'umutwaro kimeze nk'umuzigo kiri komoka ku mutima sinzi ahantu cyagwa ariko numva cyomurutse numva kiri kugenda kibirandura numva kite nk'ahantu mu manga kite nk'ahantu mu manga numva amahoro araje numva ibyishimo numva umunezero ntangira kuririmba hari indirimbo za korari hoziyana numva zitangiye kunzamo nari inyizi numva zitangiye kunzamo naho nakirijwe nakirijwe ariko cyumweru nimugoroba nka saa tatu mu gitondo kuwa mbere nabyutse njya muri salo bankuraho yamarasita yose ubwomba umwana w'Imana umwana w'Imana mbere yuko dukomeza tubwira urugendo rwo mu gakiza nkuko rutangiye kutubwira ngo ishuri cyangwa inzara n'ubukene aho uriye nabyo mu nzu y'Imana tureke Imana itunyuza mu nzira zitandukanye nka rya jambo yatubwiye ngo ushaka kunkurikira yanga ikore umusaraba ankurikire hari icyo nshaka kukubaza ndagira ngo ntandukanyirize umunezero ndawuzi ndi pasteur ariko abadukurikiye babyumve neza nanjye nakirese nk'umwami n'umukiza ndagira ngo abadukurikiye bashe kubyumva kuko hari abadukurikiye abana bo mu bipango abana tutazahura nabo mu rusengero bari ku mihanda ariko ndabasha kubona izi nyigisho cyangwa ubu buhamya ndagira ngo ntandukanyire ubuzima bw'urumogi bwo gukoresha ibiyobyabwenge n'umunezero wo mu gakiza uwo munsi wakirese nk'umwami n'umukiza warumere ute kugira ngo n'abadukurikiye babana bo mu bipango babana b'abadiaspora babana bakoresha ibiyobyabwenge bamenye itandukaniro mbo urakoze ni ukuvuga ngo hari amagambo Yesu yavuze agiye gusezerera abigishwa be agiye kujya mu ijuru yaravuze ngo mbasigiye amahoro amahoro yanjye ndayabahaye ariko simba nk'abisi batanga imitima yanyu ntigira ubwoba amahoro yo muri Kristo Yesu ni amahoro yo mu mutima m'imbere hari ibyo utabona uko usobanura ariko ni amahoro yo mu mutima m'imbere ariko reka mpere wenda ku mahoro ya yasanzwe na amahoro ya hano ku mubiri kuko ushaka kuba ufite ibyamirenge ariko ukumva mu mutima ntufite amahoro ntutuje ukumva mu mutima umeze nk'ufite ikintu ubura wenda ukaba ufite izo modoka ukaba ufite imodoka nziza ukajya ugenda ufashe kukanyira urya neza ukumva umeze nk'umuntu udatekanye ukaba wanaryama ntusinzire abantu tukaba waryamye mu nzu ya etaje ariko ukaba umeze nk'udafite tukaba tuzi ko usinziriye ariko mboshye azi ko ari bupfe abasirikare bamuhagaze bati turakwica apu yararyamye kubera ko azi ko umwami mu Rwanda arisinzirira ariko ubwo muri ibyo bitotsi umwami araza aramukomanga rero amahoro twebwe abizera abakristo tuvuga hatandukaniye n'ay'abapagani ntagagira mu mutima ntagagira mu imbere bibiliya yavuze ngo
harya umuntu akoresha urushyungandushyi kugira ngo rumere nk'urumuhumye amaso agira ngo afite amahoro kumbi nayo nta mahoro ahari amahoro abizera tuvuga ni amahoro yo mu mutima waba utari ukishima ukaririmba waba utambaye neza ukishima ukaririmba waba utari butaheheza ukishima ukabyina ukaririmba waba udafite ibya mirenge ukabyina ukishima ukaririmba ariko abandi bo niyo afite inzimwe abiyumva idahagije akaba yakwica mugenzi we kugira ngo akundagire ya kabiri urumva rero ibyishimo by'abakristo nibyo abapagane biratandukanye kandi twebwe twishima ibyishimo cyangwa se tugira amahoro umwami yadusigiye uyu mwami rero azanagaruka kudutwara Imana ishimwe cyane Reverie ageze mu nzu y'Imana Reverie yari umutubuzi hanze none yinjiye mu nzu y'Imana abakristo bakwakiriye gute urugendo rwe rwo gukiza mbo ndabyibuka ninkijijwe ninjiye no muri korali njya kuririmba ndirimba muri korali batoranijwe aho twagiye kuririmba abantu bamwe batangira gusohoka ati korali mbisha barasta ntago tuzayijyamo nyuma nibwo ati ko sinasta kuko nawe uraririmba ndari nese warakijwe gute se ntago babyumvaga none ntangira kubasobanurira mbaho ubuhamye ariko korali nagiyemo harimo umwana ubu yara nawe yararongo yarubatse witwa niyo yita yari umucuranzi n'ubu n'umucuranzi we yaranzi muri gare anzi mfite amarasta anzi mfite bya bisatsi we rero amhita amenya niyogosheshesha ariko maze gukizwa kuwa mbere nabyutse njya kubwiriza barasita noneho akajya mbona akuyumva ndi kuvuga ibya Yesu icyumweru kiba kirashize kugira ngo ngero banyakire amere nkoze nk'uwantangiye ubuhamya sibyo ko ntibanangoye bari abana beza cyane banyakire neza Imana ibahe umugisha banyakira neza gusa icyo gihe bari urubyiruko ariko kubera gukoresha umugi cyane rwa ibinyobyabwenge narabaye nk'umusaza bamaze bafite se uyu musaza turamwakira ko ariko sinari nshaje n'ibinyobyabwenge ni iminsi iminsi yari yaragukubise baranyakira bankira muri SS nza kwivamo dukorana umurimo w'Imana ariko mpageze kubera kureka kwa gutubura no kwiba n'ubwesikoro none ibyo gukora mbanza kubibora ngira mu buzima bubi inzara aho kuba ndahabura aho mba uyu munsi nimba twabanaga nishyura kwishyura birananira none ntangira kugenda none ndara hanze nkuko narahaganze ndo mupagari ndabyo harakazu hano bacuruza amazi utuno tuzo tw'amazi akazu kari hagaruguru ya Nyabugogo nahise nk'abuhoze nkajya nkarara ntabibwiye nyirako nkajya nza nijoro nka saa tanu nkajyamo nkaryama harimo mama acuruzaga amakara nkayararamo bugacya nkaza koga hano Nyabugogo muri biriya bizi ngahita mpinduka umweru barimo ubwo ubuzima bigezeho nkajya mba mu Kigali bigezeho nkajya mba mu cyahafi mbese ntangira ubuzima bwo kuba hanze bwo kurara hanze bitewe ubona inzara ni yose imyenda ntayo inkweto ntazo inkweto ntazo ariko nari narabimenyera ariko bitewe n'uko none ndi bwambare nabingiye no mu rusengero numva ni ikibazo kiremereye nemba rumwe muri ubwo buzima ndagenda ndananuka ndagenda nduma ndagenda nsa nabi ibintu biranyobera ibyo kurya ndabibura nkajya mvumba nkajya kuvumba ibiryo ahantu ariko so ntisimvuga ngo ngiye kuvumba nkagenda nitwa ko ngiye kubasura kandi kujya gusura abantu utafise ste amagambo menshi yo kubaganiriza story nyinshi kugira ngo be kutarambirwa byabaga ari ibibazo cyo gero wihingamo story inkuru kugira ngo ntibakurambirwe uyu munsi ni baranakubura ejo baguhamagara ko twakubuze wewe ejo zagaru kudusure nkikundisha kubana babo nkajya mbaterura nkabaheka ari nabo nafuriraga ye none muzane mbafashe ngende umukozi w'Imana witanga byaheze ko ari kujya undebe kuvumba ibiryo ari kuvumba ibiryo haraho wagiraga rimwe ugasanga birashize hajya gusanga ntibirashya hajyaga nabo nimba baga batetse bike bakabikwima saa tanu z'ijoro zikagira byageraho ukagenda ukabibarekera mba muri ubwo buzima ariko Imana igenda ibumfashamo kugeza mu gihe Imana yambwiye ko igiye kunyubakira nabwo yabimbwiye kiba muri bwa buzima mbwira Imana nti Mana wambabariye umugore ukamureka byibuze ukanyihera ibiryo nkeneye ibiryo sinkeneye umugore ntacyo nzamumaza siniyambitse sinikodeshereza cyokoze muri iyo minsi Imana yari yanshinzira hari umusore twaririmbanaga yarancumbikiye Imana imuha umugisha ahari yancumbikiye ari umusore ananarongoye turabana
amwita papa mwita papa imana imuha umugisha gusa muri iminsi imana yamugiriye neza yabonye akantu yabonye akantu rwose papa yabonye akantu papa yabonye akantu yitwa muhosi karisitire kamuvuge imana imuha umugisha hari abari hari ku iposita acuruza telefone ahantu mu nzu nini abanyuma bazamuguriye si mwamamarije ariko imana imuha umugisha nabyo nta kibazo kwamariza papa arancumbikira bajye ku iposita barebe uwitwa muhosi muhosi karisitire abaye telefone zizeye nk'umukristo ubwo arancumbikira turabana maze no kumugaba ati ngucyusa ntukigira ikibazo rwose nzagufata nk'umwana wanjye turabana imana rero nyemerera umudamu mbaho ngaho urumva nari maze kujya nteka nkisigariza natekaga nkanisigariza bajya kubazi twasigaye nkasigara nturya imana rero yigira gutya mbona nyeretse tuzabana umudamu mwiza rwose umukobwa mwiza reka bintu niyo kubivuga mwiza cyane uramurambagiza arabyemera ndamurambagiza navuga ngo imana yabanje kungirayo harabarambagiza bikagorana ariko njye ntayangoye niyo mpamvu iyo ngeze mpita musabira umugisha njye ntiyangoye yaranyemeye kandi azi ko ndi umukene ariko muri uko kunyemera hari umugabo wese ajya kuduteranya kubera ko uwo mukire aramamagaye ati ngwino umbwire ibintu wifuza mu bukwe tuzakora njye nawe tuzabikora turabyandika ku rupapuro ahita abishyira umukobwa wanjye araza ahantu atuye amushyira turi umusore ugiye mugiye kubana n'imbwa icyo abura ni umurizo no kumoka ati dore ibintu abura ngibi ngibi uko bimeze arabimwereka ati none mureke nzakurangira umusore mwiza ufite amafaranga akimara kubimwereka arambwira ati ndamuzi ububwa bwe ubukene bwe nibwo namwemereye ahita amuhamagara turi hehe terunaka avuye ahangaha nyeretse ibintu ubura mu bukwe bwawe no ariko umubwiye ko ibyo ubura aribyo nakwemereye urumva rero umuntu wanyemeye gutyo ni amateka akomeye hasi ubwo reveriye hari ikibazo nshaka kubaza kimwe cy'amatsiko tukiraho ndagira ngo ndebe reveriye cyangwa tureke reveri hajya habaho mu kurambagizanya ni ibibazo tubaza nk'abapasiteri tukabaza umuhungu ngo wamujyanye iwanyu tukabaza n'umukobwa ati wamujyanye iwanyu mbese imiryango irabiziza umushinga w'ubukwe reveriye mbese unkureho urugendo rwo guhagura kujya kwa sobu reveriye twumvishe w'umukene ngo icyo abura ni iki ni umurizo no kumoka amujyana kwa sebukwe iwabo w'umukobwa umukobwa akujyana urwo rugendo mu by'ukuri hari ingendo ziba zirimo ibintu utabona uko usobanura ariko ndabyibuka njya kumwerekana iwacu nta kibazo nari mfite kuko ni iwacu nyine nta kibazo nagombaga kugira kuko bari kubyakira baranze ndi umwana wabo ubukene bwanjye barabuzi ko bagomba kubyakira nyine nuko naramujyanye ndamwerekana mwereka papa nti nguyu mwongeye kuzabana nawe ahubwo urugendo rwankomereye ni urwo kujya kunyerekana iwabo ni urwo rugendo rusa nk'urwankomereye urumva umwana avutse iwabo ari abakire avutse iwabo anywa inshyushyu kubera ko babana baratunze baroroye bafite inka mu gihe iwacu njye navutse mpasanga amatungo duhaye dufite ari imbwa gusa nta matungo aremereye ahari yakomeye ari amatungo y'imbwa cyangwa se wenda n'inkoko nta matungo aremereye ahari ari amanini urumva urwo rugendo rwarangoye kandi sinari mbyibushye nk'uko mbyibushye ubu ndabyibushye vurema nabibona murabona ko itoto rirahe murambona ndabyibushye ndakeye umva icyo gihe nibwo nari nkiri muri ubwo buzahare bwose n'umwenda wambaye ntukubera amavuta wisize ntagufata inkweto wambaye ntizazindi bagukuburiye nticya kingindi kigera hariya umwenda ni wa wundi bagukuburiye urumva urwo rugendo rwarankomereye no kumva ko iwabo ari amazu meza asobanutse nkaba ngiye kwicaramo gutyo ari ku makaro ku matapi byarangoye ariko ndavuga nta kundi ndi bugende ubwo tuba turagiye reka mvuge ko no kugenda yaranyishyuriye njye nta tike nari turagenda urwo rugendo rwarankomereye kwisanga kwa data bukwe narumenye amatama yaraguyemo kwicara muri iyo ntebe reka mvuge ijambo ntigeze mvuga birashoboka ko wenda banaryumva banguriye fanta ntarayiherukaga ntayizi ntanayinywa nsomyeho ndabona ibi ni ibiki mwuka
mbwira imana imana iyi fantasy ndi buyimana mu kugira ngo kwa data bikotanshesha mijisho ariko mbabarire njya kugera mu buzima busanzwe unsubize fantangi nasize kwa data bwo kujya ngo nabutesha gato ariko ni ngero rwarangoye gusa nyine nayisizemo mukera gato ntayimazemo ariko atari uko ntabishaka ariko kugira ngo ndebe ko nakuyuba ariko ndashima imana tugeze ahantu runaka yarayinyushyiye yanguriye fantasy Fantanye nayinywa urwo rugendo turarusoza bambwira uburyo twamenyanye ndabivuga bambaza nimba nzakwa ndabivuga ibyo bansabye byose nimiye ko nzabikora kandi ndashima imana imana yarabinshoboje ndabikora narakoye oya ntagara ubuntu bwiturwa nyagasana bigenze muri ubwo buzima mbo ndabyibuka twavuyeyo umushinga dutatu ugeza mu itorero nitoro kubera ko bari banze umushinga wanjye barawuhagarika ariko kuhagarika zani impamvu zumvikana kuko bo bari banze ko ndana umwana w'itorero ndo umuririmbyi njya kuhabwiriza bari bazi ko nta kazi nta bushobozi bati ufite intebe hani ntebe zo murumva ati ntebe nkarya iminwa nase basi ufite igitanda na matera ite gitanda na matora ati namwe murabyumva ngashimwa mu bwanwa nayo bwari butaraza nk'ubu ngubu nayo ufite ubwanwa meze nk'ubwo nk'abaturanye batumvikana ntashe ubwanwa murumva ndeze ufite ifite ikisi icyo mfite ndakibura kubera ko bari ba bangwe tuno n'ubukwe bwawe turabuhagaritse kora ko ugiye kudusebya kandi wari umwana mwiza witwara neza ariko ibyo kurongora abo bihagaritse ndabona ntabwo mbihagarika twebwe rero turabihagaritse nimba udashaka ko nimba ushaka kurongora genda uzane inkwano tuyikubikire ndabona uko ngiye kuyizana navuye aho twemeraje ko ngiye kuyizana ko se nari kuyikura ariko ntayo nari mfite ubwo gahunda yari iyihe nkimara kuvuga gutyo ijwi ryanjemo namwe ati rero usebeye ahantu wavuje ubutumwa icyo gihe narabwirizaga usebeye ahantu wakoreye umurimo w'imana none itorokere ureba ahantu utorokera wigendere umukobwa umureke azashiduke nawe atazi ukuntu wagiye nsohoka nzi ko ngiye gutoroka nsohotse munahita mpamagara musanga hariya mu mujyi uwo mwana w'umukobwa wampamagaye niwe wampaye inkwano yarantwiriye rwose nsanga ni amafaranga tubutse angana n'iyo nkwano kwa data bukwe banciye namanutse nirukanka nahise mbahamagara mwemeretse kugenda inkwano ndayizanye bambwira ko turacyari muri biro ndagenda mba nsanze nyine muri biro nari nayashyize mu mifuka yose nyakura hano ndayabahereza turayabara ndayabaha bati tubwize ukuri nayo wibye nayo usabye n'abandi ayo mafaranga asabye nsabye n'ayanjye ntabwo mwebwe mwumvisha amabwire y'uko nkennye si nkennye ahubwo ndi umukire n'uko nashaka kugenda mbirata nimba muyashaka kuyagumana muyagumane ngende mbazanine nk'aya nayo muyagumane nimwumvira ryo kuntu mu mafaranga ribashizemo muyame cyangwa muyigumanire muzayame narakoye ubwo se wagutuma ndi ari kuyakura Oye Imana yacinzira kuri ya yandi yari guca ninde wumvaga ko byaze kuza ari bwenge bayagumana yari kumpande Imana ni urukundo reverie ukwe burabaye reverie ndagira ngo unyereke umbese te abatari bahari utwinjize ku munsi w'ubukwe wumvaga uri kurota wumvaga biri kuba ni nka mwarimu bazi ibyazi ko nangize ko bari barankuje nkaza kubona unyemera nanjye banyitaga gasaza hari uko mbyina byiyumvagamo kuri uwo munsi w'ubukwe ariko se kuri weho mbo by'ukuri ku munsi w'ubukwe kubisobanura biragora kuko hari igihe uvuze ni njyewe ndimo kurota nkabona abantu bose banshagaye icyo gihe bapari bari bataraza habagaho abagarisodoneri ntareba inyuma nkabona abagarisodoneri ntareba epfo nkabona ba marene ntareba nkabona umudamu wanjye ni umukobwa muremure kumufata ku rutugu ni ukwisumbuka ni ugushinga amanora ni muremure ndimo ndarota sinzi uburyo nabona mbisobanuramo ariko biba ari ibyishimo byo mu mutima kugira ngo wenda bankurikiye babyumve nuko nyuma ho gato nibagiye ko narongoye nibagiye ko ndi umugabo inzara imfashe nka saa tatu saa mbiri gutyo njya gushaka ahantu ibiryo byabaga biri kugira ngo nishye kubera ko narongoye mba ahantu nteka nkanisigariza njye wagaburiraga abantu twabanaga njye navuga ntireka mbaho ibi utundi nzaturya ejo mu gitondo ngiye koza amasahani noneho inzara imfashe ndabona ariko si wajya kureba ko hari ibyo nashigaje mbyuka ngiye kureba ko hari ibyo nagize gute nashigaje urumva nari narabyibagiwe ko narongoye noneho mu kugenda ngiye kureba ahantu hari ibiryo
mpageze mbona hari igisorori gifite umupfundikizo w'ikirahuri, icyo gisorori ntacyo twagiraga. Ndi gutekereza icyo gisorori narangitiye nibuka ko narongoye, mpita nsubira mu cyumba. Urumva ari ugiye gukora mu nkono mbo icyo gihe usubona avuga ko ari mu nkono, kubera ko icyo gihe njyewe narategaga nkisigariza ntibyari mu nkono, ahubwo ubwo munsi nibwo nari ngiye gukora mu nkono ndumuwe. Uri umugabo ni amateka y'umubabaro. Ni uyu mubabaro mpita nsubira mu cyumba, umudamu aje n'abantu nari nkoze amahano, nari nkoze mu nkono, ndongera ndaryama ndiyorosa, kumba umudamu ari mu gikoni arimo gutunganya utuntu umutwaro aribuze gufata. Nanjye nzara namfashe ngiye gukora mu nkono, mba ako kantu kambayeho byumvikane ko naribagiye uko ndi umugabo, kuko sinatekerezaga ko njyewe mukunda mfura riveriye umuhungu wa Nzabari na Imana yanyubakira nkagira umuryango. Reveriye, mbere yuko twinjira wenda mu gusoza, hari ikibazo nshaka kubaza cy'amatsiko. Reveriye, muri bya biro madamu we muri biriya biro mutemberanye, abumvaga yuko uri inzaharira utazagira icyo, mbese igisigaje ari ugushyira mu mwuka, reka mbivuge gutyo. Iyo umuntu ajya kuvuga ngo ikibura ni iki, reka ndeke kubisubiramo, urumva ni uko yabonaga ko ibyiza bitakubera. Ariko Reveriye hanze ari kumwe na madamu we bari kugenda. Abadukurikiye ibyo barabizi ko yicano ari ya pasiteri, mu by'ukuri pasiteri kubivuga ubwo buzima bisa n'ibigorana, ko ndabyibuka umunsi umwe ngiye kwimariya, nabwiye umugabo umwe w'umukire ndabwa nti ngiye kurongora. Arambwira ati wowe rero kurongora bireke, kuko wowe warumye n'imbuto zibyara ziruma, ubwo rero kurongora ntuzabyara. Bitewe n'uko yambonaga, umva umuntu ujya kukureba akamenya ko n'imbuto z'imbere zumye, ubwo abadukurikiye barabyumva, sinzi bizi, ariko abenshi ni abazi ubwenge, imbuto zibyara barazumva, urumva nari nzahaye. Undi yarambwiye ngo mfite imyaku ngo imikoshi n'imikasiro ngo ntacyo nzimarira, urumva ni ibintu utabona uko usobanura. Urugendo rwanjye no kugendana na madamu, nimba hari amakupure meza ashimishije kuba ari mu nzira n'iyanjye n'umudamu, kuko kuba mfite umugore mwiza byo ni ibintu bizwi mu bagabo bafite abagore beza nzamo, urumva kuba turi mu nzira turi kugendana. Icyo gihe tubana yari muto, yari afite ibiro bigera nko muri 35 40 gutyo, yari mutoya, ubu apima ibiro bigera mu 115, urumva arabyibushye, urumva ariko nanjye urabona ko nanjye naje Ndayibashe uri muraza mundaza ntanigeze kugendana nawe. Umuntu umwe aduturuka inyuma yaranzi avuga ijambo arankomangaransuza ati bisite ni sawa, ntabwo atari ko shati wowe na nyoko buja murakundana, turabona ukuntu mugenda musi kumazitore tmusukumasitori mu nzira, naba ntigenda ati ntabwo ari mabuja ati umudamu wanyu mpita mufata ku rudugu kugira ngo abone ko yavuye ahabyemeye se basi bo kugira ngo yanze kubyemera, kugira ngo abyemere avuga ati ndabasura, ahita aza kudusura, yaradushoreye mpaka no mu rugo. Tugerana mu rugo abona madamu akinguye ishambure, abona kuyemo imyenda yari yambaye y'ubutembere, abona yambaye yo mu kazi yo mu rugo, abona atetse agacyayi, abona aramwakira ati tuzi ko burya ari umudamu, abona aramwaje. Reveriye, ni iki wabwira ku badukurikiye bazahaye mu buryo bugeze kuri butatu? Hari abajahajwe n'amateka, uragira icyo ubabwira? Hari abazahajwe n'ubuzima busanzwe, ubukene n'ibindi, ugira icyo ubabwira? Hari n'abazahajwe n'ibiyobyabwenge n'ibyaha. Murakoze, reka mpere ku bajahajwe n'ibyaha. Mu by'ukuri wenda abadukurikiye banyemerera banyumve neza, ibyaha iyo byakuzahaje wumva aribwo buzima. Umunyarwanda we yaravuze ngo kenshi utinda mu mwijima ukabona ukagira ngo ni ku manywa. Hari abantu bazahazwa n'ibiyobyabwenge, urumogi, kore, esanse, mugo n'ibindi, bakumva nibwo buzima. Ariko reka mbabwire ngo uzahazwa n'ibyo biyobyabwenge wowe ukigirira icyizere, reka sosiyete ntikugirira icyizere, aba leta ntikugirira icyizere, ugasanga hari amahirwe amwe n'amwe wibujije kubera ibiyobyabwenge. Usibye n'ibyo kandi birangiza, hari n'ibitera uburwayi, ugasanga wararwaye wanakomereka
kari birangiza no nubwenye ndetse no mu bitekerezo mu bitekerezo ugasanga ukagira ngo uratekereza ku minute utekereza ahubwo nuko ubaswe nibyo bya bwenge nabagira inama ryo kubireka kuko iyo biretse leta kugirira icyizere ukigirira icyizere ukagira n'ubuzima buzima buzira umuzi w'ibyo bya bwenge ukisanga mu bantu ukisanga wabanjishite nabantu ukisanga wagize ubuzima buzima usibyo ndo no kuvuga ngo urakijwe usibyo no babadukurikirana bo bakwiye gukizwa ko yicano ni cano ya Gikristo bakwiye kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ariko niyo utamwakiriye abantu bakugirira icyizere hari umuntu umwe wavuze usibyo ko ntabyemeye neza ngo niyo waba utazaje ni ijuru ryaba ridahari ariko gukizwa byonyine birahagije ariko ijuru rirahari tubahumurize ko rihari tubahumurize ko rihari ntekereza ko babireka bakajya mu buzima bwiza nta cyiza kibyo bya bwenge ko bizana intonganya mu bantu mu muryango bisenya umuryango nyarwanda none abazahajwe n'amateka amateka abantu bazahajwe nayo bitewe na kavukire kabo naho bavukiye n'imiryango bavukiyemo cyangwa se n'amateka yabaye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bakaba barazajwe nayo mateka biheranwa nayo Imana ihindura amateka y'umuntu agahinduka yahinduye amateka y'imifubusheti amateka arahinduka aba mufubusheti amateka yahinduka agira ibwami yahinduye amateka ya makiri amateka agenda ahinduka nuvuga ngo rero biyakire mu mateka ntibaheranwe n'agahinda ntibaheranwe n'imibabaro biyakire bigirira icyizere ejo ibintu byahinduka bakisanga ubuzima bwabo bwahindutse abandi rero bazahazwa n'ibigeragezo n'intambara ubuzima bubi ubukene ibyago reka mbabwire ngo nimba bizera Imana umwami nk'umukiza Imana ibasha guhindura ibintu nge uko bambona uko siko nari imeze najyaga nambara imyenda y'imikuburano ariko mbasha kwigurira najyaga nambara inkweto z'inkuburano cyangwa se zimwe zatobotse taro zigenda zivoma amazi mukungu wari wajya hagusura umuntu ugasanga hari itapi ukabura ukuntu ukuramo inkweto bitewe nuko wagira ngo wambara ikumbi bayapfuye ubundi umanura na masogisi n'inkweto bikaviramo icyari ntekereza ko nubikora bamaze gusirimuka kuko wambara isogisi rikagira odere ukuntu ku buryo niyo wamanurana bagira ngo hinjiyemo nk'imbeba yapfuye urumva nababwira ngo rero bakomeze bizera Imana bizera umwami Imana ishobora ibintu byose nta kintu na kimwe Imana itashoboye Imana yabahindurira ubuzima nimba uri umukobwa ufite imyaka imaze kuba myinshi wikwiheba ngo wigirire nabi wikwirambagiriza uri umukobwa oya Imana izakugira neza uzarambagizwa nimba uri umusore warabuze inkwano kandi ukabura inkwano ukora hano buri nkwano igashyiramo imbaraga zose zishoboka ndavuga ngo nimba Imana itarahira igitekerezo cyangwa igihe umugisha ihangane hari Imana izahindura ubuzima ukabona inkwano nawe ukubaka n'abatarabyana nabo mbabwire ngo bihangane bakomere bahumure Imana itanga abana kandi bikemere Imana itanga akazi bikemere Imana ihindura amateka bikemere ndavuga ngo abadukurikiye bakiza hayi muri ubwo buzima nibihangane Imana yanzaho ikangirira neza ntagira abantu ku butoni nabo yabazahura reka dusenge Imana abasenge Deka dusenga Imana abadukurikiye. Mana mu izina rya Kristo turagushimiye ko waduhaye uyu munsi kugira ngo tuwishimemo tunezererwemo. Dusengeye abantu bazahajwe n'ibyaha. Dusengeye abantu bazahajwe n'ingaruka z'ibyaha. Bazajwe n'ingaruka z'ubusambanyi n'ingaruka z'urumogi n'ingaruka z'ibyaha bakaba bari mu ngaruka zabyo abafunze bari mu ngaruka z'ibyaha abafite abana badafite abase kubera ingaruka z'ibyaha abafite indwara bahuye n'ingaruka z'ibyaha turabasengeye kugira ngo basure ubagirire neza uri Imana itagira ahantu heza uri Imana itarobanura ku butoni aba bafunze urabakunda ababyari wabo urabakunda abafite indwara banduriye mu busambanyi urabakunda wabasura ukabagira neza ukabakiza bakabona Imana mu buzima bwabo icyo n'ikibi cyawe abazahajwe n'amateka basure bagenderere ubagirire neza abakiri mu bukene abakiri mu butinde abakiri mu byago binyuranye nabo basange kuko uri Imana ihindura ubuzima bwa muntu kandi ubuzima bugahinduka bakigirirwa neza tubatunzeho ibiganza aho baherereye nabo nibazamure kwizera kugira ngo bakire imbaraga z'Imana zihindura ubuzima icyo bantu kibi cyawe kandi dushimiye Pasteur Theogene wagize igitekerezo cyo kuzana iyicano y'inzahuke kugira ngo abantu bazahibumve kuzahura
kuzahura abantu bakizayumve kuzahura turasenze kugira ngo yicano ukomeze kuyiha ishya nihirwe ikomeze kwamamaza ubutumwa bwiza muri iki gihe icyo bane kibi cyawe ndagushimiye dusengeye itorero ryawe dusengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda dusengeye migabane dusengeye ibihugu bidukikije dusengeye Aziya n'Uburayi kugira ngo abantu bose barimo ubasure ubagire neza uburambore ikiganza cyawe gikiza icyo bane kibi cyawe ndagushimiye kubikorera kubibahisha dusenze dushima mu izina rya data n'umwana n'umwuka wera amen ndagira ngo ube watanga nimero abashaka inama abashaka ubwunganizi cyangwa amasengesho be baguhamagara telefone yanjye ni 07 40 80 855 55 zisubiremo 07 40 80 855 izo ziri kuri WhatsApp izo ziri kuri WhatsApp anagiye kuri YouTube yazibona ufite na channel umuntu atayasanga inyigisho mfite channel yitwa Karumeli TV ni kinyarwanda no kwandika Karumeli TV ni wa musozi Karumeli yatsinze habanozi baba yari nabashera uhagiye nazo wasanga ibyigisho by'urubyiruko byubatsingo n'izindi nyigisho zitandukanye n'izo nimero bazahasanga imana y'amahoro igumwe.